byageragezaga gupfa twahindwaga bakahita bumva amabwiriza niyo mpamvu tubatubwiye tubona gutsinze ikintu twe ibanga ryacu twakoresheje ni ubwumvikane mu kibuga n'ubushake aho tubakugize inama z'umutoza tubashyira no mu kibuga tuma gukunda rwose nyina twatsinze ibitego byinshi twabikoreye twe ibanga twakoresheje ni imyitozo myinshi tumaze iminsi dukora imyitozo kugira ngo tuzabone amahitamo ntabwo twari tuzi ko tuzagera ariko ku bw'amahirwe turahageze What? What?